katı gutembereze mu nkambi ya Mahama. Aha turi ni mu nkambi ya Mahama. Niba utarahagera ni uku nguko haba hameze. Ubwo benshi rero barahibuka abahabaye cyangwa se n'abahaba uyu munsi bareba Icyapa TV. Murahabona aha ngaha ni mu kigo ndani mu nkambi ya Mahama, ahandi mu makontineri, ahandi abajya kujya hanze buririra. Murahabona neza aha ngaha mu makontineri rwose. Iyi kwasiteri mubona igiye gutwara abantu bagiye muri Amerika, urababona neza bamaze kwinjiramo. Mahama rero ni uku nguko haba hameze. Urababona neza abantu, impunzi ngizi hano aha hose ubona, aba bose ubona ni impunzi nyine zivanzemo abakongomani n'abarundi n'abandi n'abandi. Ubu rero iyi kwasiteri mubona igiye gutwara abantu bagiye muri Amerika, ndetse urabona ko bamaze kwicaramo bari tayari cyane, bagiye i Kigali gufata indege iberekeza muri Amerika. Ubwo rero mwese muri hirya no hino ku isi, abagiye baba hano muri Mahama, abaturutse Byumba, cyane cyane baturutse Byumba, hari nabo barimo kugenda kenshi, kugira ngo murabibona neza aha hantu hanyu ni ahangaha. Ubwo rero umuntu wese wabaye ahangaha, twongeye tukibutsa bya bihe nyine by'ahangaha. Wenda nureba neza wasanga uze kumenyamo bamwe mu bo wahasize, kandi nuba wagiye nyine ukaronka kuri ayo madorari ujya wibuka n'abo wasize aha ngaha bataragira icyo bataragera ku rwego rwo kubona ibyangombwa nabo bibemerera kuza muri Amerika nk'uko namwe mwagiye. Mujye mwibuka rero bagenzi banyu, ubu ngubu aba ngaba bo tugiye kubatwara tuberekeza i Kigali, bigendere muri Amerika, birire ku madorari. Dore nuko bimeze mu nkambi Mahama, ubwo urahatembereye, urakoze cyane.